Tour de France kuyogeza ni ibintu byandyohera, kuko ko ahanini uwo muri Tour de France wogeza za échappées zabaye, kandi za échappées nizo nyinshi. Noneho haba hari imizamuko, ku mizamuko wogeza ba bantu barimo kuzamuka, kuko bo bazamuka bahatana. Ni ibintu rero byaryoha cyane kogeza abantu barimo kuzamuka, atari umwe, atari babiri, barenze batanu, ikipe eshanu yenda kuko ziba zirenze eshanu zihatana. Ukabona za Movi, ukabona za Uwe, ukabona za uko umukinnyi yagiye agenda. Rero ugahita uvuga uti: "Dore uriya aragiye, abakinnyi be bagiye kumuporoteja, maillot jaune arasigaye, asigaye arindiriye uwo bahanganye, maillot jaune agiye gushaka noneho umwanya kuko ari umuzamutsi." Ibyo byaryoha cyane, byaryohera ndimo kubyogeza, kuko naba mfite umwanya uhagije kandi wo kogeza abantu benshi batandukanye.